Mbere na mbere ndagusuhuje kandi nguhaye ikaze, we dutangiranye gahunda nshya yitwa Tahana Provisoire. Dutangiye gahunda, niba utarakora subscribe yikore nonaha, ukore like ndetse ujye usharinga no ku nshuti n'abavandimwe kugira ngo amasomo yacu, gahunda yacu, buri kizamini dushyizeho n'ibisubizo byacyo bijye bikugereraho ku gihe. Reka dutangire gahunda yacu. Ikibazo cya mbere hano kiragira kiti: ikinyabiziga cyose cyangwa ibinyabiziga bigenda bigomba kugira. Hano harimo ibisubizo bine, urahitamo kimwe kiri cyo. Igisubizo cya mbere aricyo A, umuyobozi. Icya kabiri, umuherekeza. Icya gatatu, A na B ni ibisubizo by'ukuri, naho icya kane nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Twongere tucyumve neza iki kibazo. Ikinyabiziga cyose cyangwa ibinyabiziga bigenda bigomba kugira A, umuyobozi, B, umuherekeza, C, A na B ni ibisubizo by'ukuri, D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Aha ngaha igisubizo cy'ukuri ni A. Ni ukuvuga ngo ikinyabiziga cyose cyangwa se ibinyabiziga bigenda bigomba kuba bifite umuyobozi, bifite ubitwaye. Urugero twavuga shoferi cyangwa se motari. Imodoka ntiyagenda idafite umuyobozi cyangwa moto ngo igende idafite umuyobozi. Dukomeze. Ikibazo cya kabiri kiragira kiti: ijambo akayira bivuga inzira nyabagendwa ifunganye yagenewe gusa. Ijambo akayira bivuga inzira nyabagendwa ifunganye yagenewe gusa. Iyi gusa mwitondere. A, abanyamaguru. B, ibinyabiziga bigendera ku biziga bibiri. C, A na B ni ibisubizo by'ukuri. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Aha ngaha igisubizo cy'ukuri ni C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Ni ukuvuga ngo ijambo akayira bivuga inzira nyabagendwa ifunganye yagenewe, ntabwo ari gusa, yagenewe abanyamaguru ndetse ikagenerwa ibinyabiziga bigendera ku biziga bibiri. Dukomeze. Icya gatatu, umurongo uciyemo uduce umenyesha ahegereye umurongo ushobora kuzuzwa n'uturanga gukata tw'ibara ryera, utwo turanga cyerekezo tumenyesha: A, igisate cy'umuhanda abayobozi bagomba gukurikira. B, ahegereye umurongo ukomeje. C, igabanurwa ry'umubare w'ibisate by'umuhanda mu cyerekezo bajyamo. D, A na C nibyo. Tucyumve neza. Umurongo uciyemo uduce umenyesha ahegereye umurongo ushobora kuzuzwa n'uturanga gukata tw'ibara ryera, utwo turanga cyerekezo tumenyesha: A, igisate cy'umuhanda abayobozi bagomba gukurikira. B, ahegereye umurongo ukomeje. C, igabanurwa ry'umuhanda w'ibisate by'umuhanda mu cyerekezo bajyamo. Naho C, A na C, naho D, A na C nibyo. Aha igisubizo ni C. Uwo murongo uciyemo uduce ugaragaza igabanurwa ry'umubare w'ibisate by'umuhanda mu cyerekezo bajyamo. Dukomeze. Icya kane, ikinyabiziga kibujijwe guhagarara akanya kanini aha hakurikira. Ikinyabiziga kibujijwe guhagarara akanya kanini aha hakurikira: A, ahatarengeje metero 1 imbere cyangwa inyuma y'ikinyabiziga gihagaze akanya gato cyangwa kanini. B, ahantu hari ibimenyetso bibuza byabugenewe. C, aho abanyamaguru banyura mu muhanda ngo bakikire inkomyi. D, ibisubizo byose nibyo. Ikinyabiziga kibujijwe guhagarara akanya kanini aha hakurikira. Iki kibazo tucyumve neza. Ahangaha igisubizo ni D, ibisubizo byose nibyo. Bivuze ngo ikinyabiziga kibujijwe guhagarara ahatarengeje metero 1 imbere cyangwa inyuma y'ikinyabiziga gihagaze akanya gato cyangwa kanini. Ikindi, ikinyabiziga kibujijwe guhagarara akanya kanini ahantu hari ibimenyetso bibuza byabugenewe. Nanone kikabuzwa guhagarara akanya kanini aho abanyamaguru banyura mu muhanda ngo bakikire inkomyi. Ubwo inkomyi ni icyateza impanuka. Ubwo rero ibisubizo byose nibyo. Igisubizo hano ni D. Dukomeze. Ikibazo cya gatanu, ahatari mu nsisiro umuvuduko ntarengwa mu isaha wa velomoteri ni. Ahatari mu nsisiro umuvuduko ntarengwa mu isaha wa velomoteri ni: A, kilometero 50, B, kilometero 40, C, kilometero 30, naho D, nta gisubizo cy'ukuri. Ni ukuvuga ngo aha igisubizo ni A, kilometero 50. Bivuze ngo ahatari mu nsisiro umuvuduko ntarengwa mu isaha wa velomoteri ni kilometero 50. Dukomeze. Ikibazo cya gatandatu, ku byerekeye kwerekana ibinyabiziga no kumurika kwabyo ndetse no kwerekana ihindura ry'ibyerekezo byabyo, birabujijwe gukora andi matara cyangwa utugarurarumuri uretse ibitegetswe, ariko ntibireba amatara akurikira. Ubwo kuri aya matara akurikira birashoboka gukora andi matara. A, amatara ndanga. B, amatara ari imbere mu modoka. C, amatara ndangaburumbarare. Naho D, ibisubizo byose nibyo. Aha igisubizo ni B, amatara ari imbere mu modoka. Ni ukuvuga ngo gukora andi matara ayo ku binyabiziga nk'aya turi kubona, amatara ndanga, amatara ndangaburumbarare birabujijwe, ariko ibi ngibi ntibireba amatara ari imbere mu modoka. Ushobora gushyiramo andi matara mo imbere mu modoka, ariko ibindi by'inyuma oya. Dukomeze. Ikibazo cya karindwi kiragira kiti: uburyo bukoreshwa kugira ngo ikinyabiziga kigende gahoro igihe feri idakora neza babwita. Cyumve neza, uburyo bukoreshwa kugira ngo ikinyabiziga kigende gahoro igihe feri idakora neza babwita: A, feri y'urugendo. B, feri yo guhagarara umwanya munini. C, feri yo gutabara. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Aha babwita feri yo gutabara. Ni ukuvuga ngo uburyo bukoreshwa kugira ngo ikinyabiziga kigende gahoro igihe feri idakora neza babwita feri yo gutabara. Dukomeze. Ikibazo cya 8, amatara maremare y'ikinyabiziga agomba kuzimwa mu bihe bikurikira. Amatara maremare y'ikinyabiziga agomba kuzimwa mu bihe bikurikira. A. Iyo umuhanda umurikiye umuyobozi. Iyo tuvuze umuyobozi hano mu mategeko y'umuhanda twumva umushoferi, umuyobozi w'ikinyabiziga ni umushoferi. Iyo umuhanda umurikiye umuyobozi abasha kureba muri metero 20. B. Iyo ikinyabiziga kigiye kubisikana n'ibindi. C. Iyo ari mu nsisiro. D. Ibisubizo byose ni ukuri. Aha igisubizo cy'ukuri ni B. Iyo ikinyabiziga kigiye kubisikana n'ibindi, amatara maremare agomba kuzimwa. Dukomeze. Ikibazo cya 9 kiragira kiti ikinyabiziga ntigishobora kugira amatara arenga 2 y'ubwoko bumwe keretse ku byerekeye amatara akurikira. Ikinyabiziga ntigishobora kugira amatara arenga 2 y'ubwoko bumwe keretse ku byerekeye amatara akurikira. A. Itara ndangamubyimba. B. Itara ryerekana icyerekezo. C. Itara ndangaburumbarare. D. Ibisubizo byose nibyo, cyangwa se ibisubizo byose ni ukuri. Aha igisubizo ni D. Ibisubizo byose ni ukuri. Ni ukuvuga ngo ikinyabiziga ntigishobora kugira amatara arenga 2 y'ubwoko bumwe keretse ku byerekeye amatara akurikira. Itara ndangamubyimba, itara ryerekana icyerekezo, murabizi ko aba ari 2, ashobora kuba anarenga 2. Itara ndangaburumbarare, aha naho ashobora kurenga 2. Bivuze ngo ibisubizo byose nibyo. Murakoze cyane mwe dukomeje kubana kugira ngo mugaragaze ko mwishimiye ibyo turi gukorana. Mukande subscribe niba mutarayikanda, uwayikanze ajya akanda like ndetse anasharinge ku nshuti n'abavandimwe, ubundi utahane provisoire utiriwe uta umwanya ujya kwiga. Aha niho hari ishuri ugendana muri telefoni yawe. Urakoze.